kiremwa muntu n'icyubawe mu kirinda akarengane ronda ubwoko cyangwa akarere burya bashaka kugucura bana bose uko baremwe barareshya imbere ya nyir'igihara bagufara barebare cyangwa banyuranije ibara burya nta kiremwa muntu gisumba muntu ni nk'undi babaroga nta gatsiko kagenewe kubira inyuma ariho bahimba amayeri bavuga ko abana ari kimwe mu bikorwa bakikubira Afurika y'Epfo Oshiyo. radiyo televiziyo y'ubumwe uyu munsi turi kuwa mbere tariki 10 z'ukwa gatanu 2021 muri kumwe nanjye Esperance Mukashema, Claudine Mukashema, James Munyandinda na Pascal Manirakiza. Mwese mbahaye ikaze, ndabashimira cyane ko namwitabiriye ikiganiro kuri radiyo televiziyo y'ubumwe, radiyo yanyu, radiyo mukunda, radiyo ishishikariza abanyarwanda kubana mu mahoro. Ingingo twateguriye uyu munsi, ingingo ya mbere irarebana n'ibyo abunganira umunyemari Kabuga Felicien basabye urukiko rw'Irahe. Ingingo ya kabiri turaganira ku karengane k'abaturage bo muri Kangondo ya kabiri aho bakomeje kwimwa ubutabera barambuwe bakaba badafiteho abakinga umusaya. Ejo wari umunsi w'abari n'abategarugori. Mwese mwabonye Nyiramongi ateruye umwuzukuru we yerekana ko bimeze neza, avuga ku mwari n'umutegarugori. Ese umwari n'umutegarugori wo muri Kangondo wo mu bazunguzayi wabarizwa hehe, bazavugirwa nande? Indi ngingo turi uvugeho turangirizaho nirebana nuko uwitwa Tom Ndahiro wita Peter Mahirwe akomeje gushishikariza yuko ngo abakoze jenoside ngo bafatwa. Turibaza, jenoside yarabaye, turabyemera, yadutwaye abacu. Ese interahamwe nizo zakomeza gufatwa zonyine? Tom Ndahiro nabo bafatanyije gukora amarorerwa mu gihugu, bo bazafatwa ryari? Kuki yumva ko buri gihe yavuga ibyaha by'abandi agakomeza agakingira ikibaba bashebuja nawe ubwe ku giti cye, kuko nawe ntabwo ari imiseke igoroye? Izo nizo ngingo tugiye kuvugaho. James Munyandinda wakurikiye kuri BBC ibirebana n'iby'umunyemari Kabuga Felicien, umusaza w'imyaka 86, ubu ngubu uri mu maboko y'ubucamanza. Akaba mbere bamuregaga ngo imihoro, iyo mihoro yavuyeho. Tuzi ko nta munyarwanda udatunze umuhoro, ndetse no mu Rwanda hari uruganda rukora imihoro, ni abantu batabizi, rw'abagahera ku Kicukiro. Ubundi bati Kabuga ngo yafinanshije RTRM n'abazivamo yarayifinanshije, na Rucagu yarifinanshije, n'abandi. Abo ngabo kandi ni umutima wa FPR. Ibyo nacyo tukakibazaho. Ubundi ngo yakoranaga n'ubutegetsi bwari buriho. Ninde munyarwanda wabaye muri MRND utaragiye muri MRND? Ese kuba Kabuga Felicien yarabaye inshuti yo kwa Habyarimana, harya ubucuti nabwo ni icyaha? Ubusa abantu bose b'inshuti za Kagame igihe azaba avuyeho, dore ko atazabaho ubuziraherezo, bazabashyira mu rukiko ngo bari inshuti ze. Kabuga arazira iki? Biragenda bite? Ubuzima bwe buragira ku mashyi, arakuze kandi ararengana. Muzi ko ayazize cyane imitungo ye yigabijwe n'agatsiko kari ku butegetsi, amazu ye, ibyayi bye, ibikoresho byari mu mastoke ye,
inganda ze, amadepo, ibintu byinshi abanyarwanda bose barabizi. James Munyandinda warabikurikiye, warabibonye, wabaye mu gihugu. Ndagira ngo ugire icyo ubwira abanyarwanda kuri sitasiyo y'uriya munyemari Kabuga Felicien umerewe nabi muri gereza, umuryango we ukaba utamugeraho, akaba arwaye kandi azira ubusa, cyane cyane azira umutungo we wikubiwe na Kagame n'abambari be. Murakoze cyane Madame Esperance, ndagira ngo nsuhuze na Madame Claudine Mukashema turi mu kiganiro n'umuvandimwe Pascal Mana Irakiza, nsuhuza n'abakunzi ba radio televiziyo Ubumwe. Ndagira ngo rero mu gusubiza icyo kibazo, ndagira ngo manze mbabwire yuko nk'uko nsanzwe mbivuga, Munyemari Kabuga Felicien arazira ikintu kimwe, arazira ko yari afite imitungo iyo Kagame yaje kumunyaga, arazira ko yanze kuba ingaruzwa muheto ya Kagame na FPR kuko bagiye kumutereta muri Kenya aho yari ari kugira ngo ayoboke FPR, aranga ndetse ahakwa no kwicwa na Kagame nk'uko yica abantu benshi muri Kenya batavuga rumwe na leta ye. Rero nta kintu kimbabaje kizambabaza nko kubona urubanza rwa Kabuga rutabaye kubera ko abanyamategeko bagaragaje yuko afite ikibazo cy'ubuzima, haba mu bwonko haba no ku mubiri, ndetse ngo amaze kwitura hasi inshuro ebyiri mu buroko, mu musaza ukuze. Of course biteye agahinda kubona umuntu yakorera igihugu, agatanga imisoro za kaburimbo zikubakwa mu gihugu cyacu, agatanga akazi abanyarwanda, akabaha akazi, akaba ari inshuti ya bose, yarakundwaga, yanafashije abahutu n'abatutsi atavangura. Uyu munsi akaba azira imitungo yaruhiye mu buto bwe. Nigeze kuba ndi mu kiganiro n'umuhungu witwa Donatien, avuga uburyo ise Kabuga Felicien uburyo yabonye ubukire, uburyo yatangiye gukora mu buto bwe muri za 40. Urumva yavuze uburyo ise yatangiye gukora mu buryo bugoye kugira ngo abe umuherwe aho ageze. Amateka ya Kabuga ateye agahinda iyo umuntu ayumvise. Byongera gutera agahinda iyo wumva uburyo Kagame yamwambuye imitungo ye. Ikimbabaza rero cyo nashaka kuvuga nuko Kabuga bigaragara ko atazaburana, kuko urubanza rwe je nifuzaga yuko binashobotse ko nazanarugiramo uruhare, kuko kwamburwa kw'imitungo n'uwo Kagame yatumaga kumunyagira imitungo ya Kabuga no kwikontrola, n'uburyo imitungo ye Kagame yayihaye amasosiyete afite imigabane uyu munsi akari ukomeje kwikama. Ibi ni ibintu bikomeye. Ni ukuvuga ngo kuri jyewe numvaga urubanza rwa Kabuga kutaba kwarwo ni amahirwe ya Kagame, ntabwo ari amahirwe ya Kabuga. Iyo urubanza ruba, Kagame yari kuba afite ibyago bikomeye. Ndahamya yuko urubanza kutaba kwarwo bizaba ari amahirwe ya Kagame. Urabibona? Ariko nibura twifuza ko rwaba kugira ngo kuri kugaragare, kugira ngo Kagame atamare, kugira ngo n'urukiko nibura rufate n'umwanya wo gutegeka Kagame gusubiza imitungo Kabuga yo yamwambuye. Byo wenda ntazi uko bizagenda, reka amaherezo imitungo Kagame yambuye Kabuga irazwi, irahari, ntabwo Kagame azayikorera ku mutwe, nta mapine ifite, ntabwo niyo yayisenya ntazasenya ubutaka iteretseho. Ni ukuvuga ngo bitinde bitebuke umuryango wa Kabuga uzasubirana imitungo yawo, nk'uko n'imiryango yose yagiye yambura, wa Rwigara, Sinapol, iyo yose igomba kuzasubirana imitungo yawo bitinde bitebuke. Kandi n'inyungu barimo kunyunguta uyu munsi bazazitanga, bazagurisha n'amakariso bishyuye imitungo ya Sinapol Rwigara, bazagurisha
na Kambambiri bazaba bafite bishyura imitungo ya Kabuga, bishyura imitungo ya Rujugiro, bishyura imitungo y'abakire batandukanye nk'uko bazanishyura imitungo ya Kangondo muri za baniya hariya, bagombe bayishyure. Barimo barasiragiza abaturage, niyo bahubaka imitamenwa bakahubaka za skyscrapers biturirwa, abaturage ba Kangondo bagomba kuzasubizwa imitungo yabo. Ubwo wenda n'iki tuza gusubiraho. So ku kintu cya Kabuga ni ibintu by'agahinda kubona umuntu ugeze mu myaka Kabuga agezemo, yakaba ari mu gihugu cye, yakaba ari iwabo hari ibyumba, ari mu bitungo ye, arimo atuje, ari mu mahoro, akazasaza amahoro agaherekezwa mu cyubahiro n'umuntu akora igihugu cye. Ariko arimo yasiragizwa n'umujura Kabombo, n'umwicanyi Kabombo, Kagame na Nyiramongi na FPR ya. So muri make sifite ibintu byinshi navuga, wenda turazakenera abantu b'abanyamategeko uzagira icyo babisesenguraho kuri iki kibazo cya Kabuga technically mu buryo bw'amategeko bishobotse. Ariko ikigaragara ni uko mu by'ukuri Kabuga arahana adakwiye kuba ari. Kabuga yakwiye kuba ari mu bitungo ye akanayisaziramo amahoro. Kabuga ntabwo yakwiye kuba ari mu buroko. Uku ni ukuri, urabyumva. Ariko nk'uko bimeze ubutabera bugomba gukora iki? Bugomba gukurikirana kugeza buvuze buti twebije ko bigenda gutya na gutya. Ariko je ku bwanjye ntabwo ushobora kunsobanura uburyo Kabuga ari umujenosideri kuko Kagame yamwambuye imitungo ye, kuko Kagame arimo gukama imitungo ye nk'uko arimo gukamira Rwigara n'abandi bose. Urabibona? Icya LTRM wavuze kugura imigabane muri LTRM yari sosiyete. Kabuga yari afitemo imigabane itaruta iyabazivamo vice president wa FPR, akaba ari n'umuyobozi muri leta ya FPR n'abari ababicaga nk'uko wabivuze. So icyo ntigishobora kuba n'icyaha kugira imigabane muri sosiyete. Sosiyete igengwa n'amategeko, iyo irenze ku mategeko ihanwa n'amategeko. Ntabwo abanyamigabane bayo bagomba kuba affected. Urabibona? So turabizi ko LTRM yakoreshejwe muri jenoside, ariko ntabwo dushobora kwirengagiza yuko abanyamigabane bayo atari bo bakontorolaga ibyajyaga imbere muri yo. Urabibona? nta n'uwo Kabuga yigeze avugira kuri radiyo ariko. Yes, urakoze cyane. Ni ukuvuga ngo hagomba gukurikiranwa ubuyobozi bwayo na sosiyete ubwayo. Ntihagomba gukurikiranwa umuntu ngo ko yari afite imigabane. Niyo mpamvu uyu munsi bazivemo adashobora gukurikiranwa ngo kuko yagize imigabane muri LTRM. So icyo si icyaha Kabuga agomba kubazwa. So iby'imihoro ibyo ngibyo ni teatere, ibyo birumvikana. Ninde munyarwanda babikuyemo? Nta kuntu batari kubikuramo kuko byari fabrique nk'uko n'ibindi byose ari fabrique. Ninde munyarwanda utaragiraga umuhoro n'isuka iwe? Ko abanyarwanda 99 bose bari abahinzi borozi. Ninde muhinzi mworozi utari ufite umuhoro? Urabibona? So ibyo ni ibintu birebire. Gese mfite byinshi navuga ku iki kibazo, kikana abagenzi banjye bashobora kunyunganira. Urakoze cyane James Munyandinda ku byo bisobanuro byiza uduhaye. Turi kumwe kandi na Pascal Manirakiza. Pascal nubwo uri muto cyane ariko yakurikiranye ibya Kabuga. Ntabwo twavuze yuko Kabuga yari umuntu wubatse amashuri yatanze uburezi. Muzi ko ubu ngubu mu Rwanda hari ikibazo gikomeye cy'amashuri. Aba bacuruzi benshi bagiye bahemukira, bagiye bambura, n'abantu bubatse igihugu barimo na Kabuga urimo kuweborera muri gereza. Ubu rero bavuga ko ubuzima bwe bugerwa ku mashyi, nta n'uwamenya, ashobora no kuba muri ya gereza kandi igihe akayigwamo arengana. Imitungo ye barayitwaye, amakonte ye yose barayatwaye, n'ibiri hanze ngenda bikurikira. Ngewe ndi inshuti y'umuryango we, kuko abanyarwanda iyo babonye umuntu ari mu bibazo batangira kumwitarutsa, akanakubwira ngo ntabwo amuzi. Kabuga bakamurega ngo yangaga abatutsi. Ariko nongere mbisubiremo, umufasha we, umubyeyi Mukazitone Josephine, Imana iruhuko ridashira, yari umututsi utavangiye. Nkibaza rero ukuntu Kabuga ari kwanga abatutsi yaramushatse, yarababyayemo. Aho hantu naho
abanyarwanda bajye bahibaza ntabwo bakunda kuhavuga bavuga ko ngo yavanguraga Kabuga yaravanguye avangura naho yashatse icyo ni ikibazo nacyo none rero Pascal ndagira ngo usubize kuri ibyo ngibyo biragenda bite naramuka aguye muri gereza n'urubanza ntirubaye akagwa hariya kandi ku maherere kandi kubera uburangare baramurangaranye ntavurwa arazira ubusa ntabwo ari umunyabyaha ubwo abanyabyaha biciye ku ntebe i Kigali abanyarwanda barabikoraho iki kuko hari umuvandimwe ujya uvuga ati biza tubireba tugaceceka Pascal ijambo ni ryawe murakoze madame Esperance ntegereza ko James nawe yabivuze namushimire wenda shimire na coordinator wanyu mu kiganiro James yabivuze ibyo ari byose ngewe ko mbona uravuze uti aramutse aguye muri gereza aramutse apfuye icyambere cyo ni impundu i Kigali impundu kwa Kagame na FPR ye kuko bazaba bakize bazaba bashoboye gukira umuntu babona ko ari threat kuri bo cyangwa se ko ari ikibazo kuri bo gusa buretse ko ntabona niko ari ikibazo kuri bo kuko arashaje Kabuga ikintu nta mafaranga gifite ariko kuri bo nyine agomba gupfa agomba kugwa muri gereza umuryango we arega umugomba kumva sinzi niba warumvise ejo bundi ahangaha igihe uriya mugabo Dusingize mu ngo avuga ati tugomba kujya tubasanga naho bari tukabahungeta niyo utabya bindi bivuga ati utakwambara kana gukerereza abantu bafite urwango rukomeye FPR ifite abantu bayiyobora bafite urwango rukomeye abantu bafite ubutegetsi bushingiye kwivangura urwango bafite rurenze ko umuntu wese ashobora kubitekereza rero buriya icyambere cyo nabwo muri gereza ni impundu i Kigali nabwo muri gereza ni ugutsindwa kuri twebwe kuko burya nkunda kubona sinzi umunyarwanda wavuze ngo aho kugira nyine ujye ugira gutya ni bahati mu gisigo cyaravuga ati burya aho kugira ngo umuntu ajye avuga bo abanzi benshi yivuye yahitanye wavuga nibura umwe nibura wimanye bizaba bitunaniye kumwimana biratunaniye abanyarwanda bitunaniye kwimana umuntu wubatse amashuri nk'uko mubisobanuye umuntu wacuruje akishura imisoro abana b'abanyarwanda bakiga iyi mihanda n'abahanga batwaramo za Range Rover ikubakwa umuntu wakoze akamenyekanisha igihugu cye tuzaba tubuze umuntu nyine tuzaba twebwe tunaniye kumwimana nyine yimanye abana bacu bariga aratwimana turiga kuko yarakoze ariko twebwe tuzaba tunaniwe kumwimana rero ni igisebo kuri twebwe ariko nta gitangaje kirimo Kabuga si uwa mbere si n'uwa nyuma barega ubwoko bw'ubutegetsi dufite ntabwo bishoboka ko umuntu wa Kabuga yabaho inzu umuntu wavuze ati iyo hayoboye amabandi inyangamugayo burya ziba ziri muri gereza iwacu ho nta nubwo ziba ziri muri gereza gusa ahubwo ziba zarapfuye ngira ngo murabibona kuba rero ashobora kuba Kabuga afite ibyaha byinshi Kabuga afite icyaha cyo kuba ari umuntu ujijutse ushobora gukora ibintu byinshi Kagame atashobora gukora cyo ubwacyo ni icyaha kimwicisha Kagame akagira ikindi cyaha cy'inkomoko cyo kuba ari umuntu w'umuhutu icyo ni ikindi cyaha gikomeye kimwicisha noneho akagira n'icyo cya gatatu cyo kuba yarashakanye n'abatutsikazi cyangwa se yarashatse mu batutsi ari umuntu nyine utavangura ubwabyo ni ikindi cyaha FPR baravuga Kagame aravuga ati uri kumwe natwe cyangwa se ntabwo uri kumwe natwe ubwo iyo ugiye kuvuga ngo ngewe nkunda abantu bose ntabwo uri kumwe na FPR n'ubu uri kumwe na Kagame ubwabyo ibyo ni ikibazo ni icyaha gikomeye ubwo rero ibyo ngibyo biramwicisha bimugira ikibazo imbere ya FPR kandi ntabwo ari we gusangira ngo arabibona hari urugero baje bamukurikiye n'ubu bakazana systeme banarayisapotinze ariko ko umuntu hari urugero ari umushobora kwivugira ni ikibazo agomba gupfa ni rero systeme dufite niko imeze ntabwo umuntu nka Kabuga ashobora kubaho dufite systeme idashobora kwemerera umuntu umwe ushobora kwitekerereza umuntu ushobora kugira icyo yikorera
umuntu utabyuka mu gitondo ngo ajye gushobuja avuga ati we uri twe turi imbwa ni wowe mugabo twebweho twavutse turi twebwe ababyeyi bacu batubyara ahubwo twabyawe n'abandi. Uwo muntu ushobora gutekereza akavuga ati ndi umugabo akabasha gukora, ni ikibazo kuri gikomeye, agomba kuba ikibazo. Icyo kibazo gihari rero, nkavugana nti napfa ubwo tuzabone twebwe tuzaba tunaniwe kumwimana, ariko ntabwo muri gereza ni impundi Kigali uko bo bibwira ko hari ikindi, ko bazaba hari icyo bakemuye, kavuga ntazongera kuvugwa, nta n'igitabo azandika kuko azaba yarapfuye. So rero nta kintu bibabwiye, niko bigomba kugenda. Kabuga mu maso ya FPR agomba gupfa kuko afite ibyaha byinshi bitatumira apartheid murekeraho. Urakoze Pascal. Banyarwandakazi mukomeje gukurikira radio televiziyo Ubumwe. Turi kumwe kandi na Claudine Mukashema. Claudine wakurikiye iby'umunyemari Kabuga kuva bashyiraho igihembo cya $5,000,000 ngo umuntu uzaba yamubonye. Kabuga bari baramugize Ben Laden, ariko usomye ibyaha bamurega ugasanga nta na kimwe kizima kirimo, ari ibipapirano, ari ibitekinikano, dore ko ibintu byose byabo ngo ari ugutekinika. None akaba ari mu zabukuru, akaba arwaye, akaba ari muri kondisiyo zimeze nabi, ashobora no kugwa hariya. Abanyarwanda turabirebera, Abanyarwanda turabibona, kandi turabona ko arengana. Nk'Abanyarwanda twakora iki kugira ngo abantu bafate uriya muryango umugongo, ziriya mfubyi yasize, kuko umudamu umufasha we yitabye Imana, abana bari bonyine baratakamba, barababaye, bari mu gahinda ka papa wabo nawe bagiye kubura, badashobora no kurwaza, badashobora no gusura. Claudine. Murakoze cyane kumpa ijambo. Ndagira mbanze nsuhuze mwese turi kumwe hano muri studio, nsuhuze n'Abanyarwanda bose baduteze amatwi, ndetse nsuhuze n'umuryango wa Kabuga, kandi mbihanganisha cyane. Ibintu biri kuba ku Banyarwanda byababayeho kuva FPR yatangiza intambara mu Rwanda ni agahomamunwa. Umuntu arabyumva akabura aho abihera, ni akumiro. Ariko ndashima cyane bariya bana ukuntu bagize ubwenge n'umuhate wo gukomeza kurwana ku mubyeyi wabo ndetse no kuri bo ubwabo. Nagize amahirwe yo kumenya bamwe muri bo, ni famille très solidaire. Icyo kintu Abanyarwanda benshi bari bagombye kukireberaho, ko solidarite yabo ubwabo niyo izatuma n'abandi Banyarwanda nabo babasanga. Ni ikintu cyiza cyane, ndabashimiye kandi ndabihanganishije koko. Rero nk'umunyarwandakazi, nashoboye gukurikirana nyine amateka yabo. Ofete FPR itangiza intambara, mu ntego zayo za mbere kwari uguhungabanya abahutu bose, noneho cyane cyane abafite amafaranga. Ni nko gushaka kubaca umutwe. Bamaze gukora umugambi wo kwica umukuru w'igihugu cy'Abanyarwanda bari mu Rwanda, bakurikijeho guhiga abantu bose bafite amafaranga menshi. Bashyizeho umuhate cyane cyane ku bahutu, uretse ko n'abatutsi nabo batabaretse. Rero bikaba ari ikimenyetso cy'ubugizi bwa nabi bw'iriya ngoma, nabyo biri mu bimenyetso by'ubugizi bwa nabi bw'iriya ngoma. Nk'Abanyarwanda ni ugukomeza tugashyira hamwe, tukegera uriya muryango, abana bakigiramo, ahereza imirimo
nawe ari mu banyarwanda batanze urugero rwiza mu gukunda igihugu no kugikora. Aho ageze ubu ngubu rero ni igihe cy'uko abanyarwanda babitekerezaho. Kiriya ni igikorwa cy'ubunyamaswa. Imyaka yari agezemo bamaze kubona ko ibyo bari kumurega atari byo. Twari twagombye kwicara hamwe tugatekereza icyo twagombye gukora, tukereka aba bazungu ko ubushinyaguzi bwabo tubuhazi, tuburambiwe. Noneho kikaba n'igikorwa cyari cyagombye guhuza abanyarwanda. Niba biri gucika wenda bamukomeje, ariko nari ndangije ngira ngo nyine nkomeze nshishikariza abanyarwanda umwe dutangire dukore igikorwa twari twakoze. Ndagushimiye cyane Claudine, ndashimira abakurikiye radiyo televiziyo ubumwe. Banyarwanda banyarwandakazi, igihe kirageze yuko abanyarwanda dushyira hamwe. Iyo umunyarwanda umwe arengana, ni benshi baba barengana. Ni ukufatana mu mugongo, tugaterana inkunga, tukanga akarengane, twivuye inyuma abavandimwe barengana. Ejo ni wowe, ejo bundi ni njye, ejo bundi n'undi. Ariko ibintu byo kugira ngo umuntu ngo agende abaga yifashe ntabwo ari byo. Abanyarwanda baratabaranaga, abanyarwanda barasuranaga, abanyarwanda barafashanyaga. None uwo mubano mu banyarwanda ugomba kugaruka rwose. Banyarwanda mujye mu bizirikane, aka karengane barafinda yise akarengane k'ibihekane karakabije. Ingingo ya kabiri rero tugiye kuganiraho ni ingingo irebana n'umunsi ejo wabaye, umunsi w'abari n'abategarugori. Iyo tuvuga abari n'abategarugori, cyane cyane turibanda ku bari mu Rwanda. Noneho nge ndavuga abari n'abategarugori bo muri Kangondo ya kabiri. Mwabonye ukuntu bamerewe, barasenyewe, bari ku gahinga, bari ku gasozi. Noneho basabye ubutabera, barabubuze. Basabye ko babaha ingurane, baranze. Nkasubira muri babandi b'abazunguzayi, babandi bikoreye agataro, birirwa bicwa, birirwa bamburwa, birirwa bajya gufungira muri ya nzu nanone ya Kabuga. Uyu Kabuga barimo barega amazu ye niyo bakoreramo ubugizi bwa nabi. None ejo twabonye Nyiramongi ahagatiye umwuzukuru we, arimo atanga inyigisho, avuga ukuntu umugore agaciro afite. None iyo Nyiramongi ahagatira umwana we Bahati, uriya mwana Bahati ntiyarakeneye guhagatira umwana we. Bariya Mupende ntiyarakeneye guhagatira umwana, n'abandi n'abanyerezwa. Noneho tukagira no muri babategarugori bo muri Kangondo, tukagira no mu bazunguzayi muri buriya rubanda rugufi. Kandi uriya yitwara Première Dame, niwe ugomba gutanga urugero rwiza. Nyiramongi abategarugori ni uruhe? Igikorwa cyiza yaba yarakoreye rubanda rugufi ni ikihe, usibye kwifotoza? James Munyandinda. Urakoze Madame Esperance. Kuri iyo kibazo ni ukuvuga ngo ibintu bya Jeannette Kagame rero, Nyiramongi n'umugabo w'ibintu bakora ni ishyano ku gihugu cyacu. Utarinze uruvuga na Bahati wabura urengero, na n'ubu batari bagaragaza kubera umuvugo, kubera ubuhanzi bwe. Uyu munsi w'abagore ni umunsi w'umubyeyi, ni umunsi wo guha icyubahiro umutegarugori. None se aribaza yuko uyu munsi yaba Bahati atarakeneye kuba ariho wenda areba umugore we cyangwa se areba na nyina? Ese Kizito Mihigo we yishe we n'umugabo we. Uyu munsi Kizito Mihigo, ntabwo mama wa Kizito Mihigo yakaba yizihiza uyu munsi areba ikibondo cye, areba niba na Idama ahubwo. Yes,
uyu munsi se idamange ntabwo yari akwiye kuba ari kumwe n'abana be? Ibi byose Nyiramongi arabitekereza. Ese ubu Nyiramongi atekereza yuko ishema ry'umugore ari umugabo? Atekereza yuko umugore wese aba umugore ndetse akishimira n'ubugore bwe ari uko ari kumwe n'umugabo we? Ubuse Rwigara si na Paul umudamu we Adeline Rwigara ibaza ko uwo munsi yawizihije ate? Urumva, Rwigara yishwe nande? Yishwe na Kagame na Nyiramongi. Jye nibo mvuga mbere yo kuvuga FPR. Ntago Nyiramongi azi neza ko, ntago jyewe nzi ndusha Nyiramongi kumenya yuko umugabo we ari we wishe Rwigara. Ntago ndusha Nyiramongi jyewe kumenya yuko imitungo ya Rwigara uyu munsi ariyo itunze Nyiramongi n'umugabo we. Urabyumva? Reka kujya mu ijambo James Munyandinda. Abanyarwanda babyumve, ibyo uvuze nibyo, kuko imitungo yaguzwe na Gaterejide wa mushumba wa Kagame, umucururiza bafatanije. Ejo harabavuze mu kiganiro ngo mbere ngo y'intambara ngo undi yatwaraga ikamyo, ntabwo ari ikamyo yatwaraga kamyoneti atwara inyama z'umusaza yitwaga Karekezi, amucururiza atwara inyama. Niko kazi yakoraga. Rero ukire wa mbere mu gihugu. Yes, oya nta bukire. Nzi n'abandi benshi baragiriye Kagame n'imitungo ya Kabuga abayiragiye turabazi. Urumva niya ba Rwigara niya ba Rujugiro. Urabyumva? N'abandi banyarwanda benshi barimo kwamburwa niyo muri Banyahe. Tuzi uriya Denis Karera. Urumva? Uriya majoro wavangumitswe na Kagame bakaba baragiye imitungo ya Kagame. Tuzi yuko abantu muri Banyahe batarimo kuburana na Denis Karera, niwe ugaragara imbere, ariko ni Kagame. Niyo mpamvu inzego z'iperereza zigenda zikanabafata. Urugero rwiza bagomba kumenyeraho, zikabafata ngo bambaye imyenda yo yanditseho ko bakeneye ngo Kangondo ngo nanuza ngo bakeneye ubutabera, bakabafata bakabafunga. Kuki bagaragaza ikibazo cyabo? Ibyo ni ibintu birebire. Gusa nshaka kuvuga hano, Nyiramongi agomba kumenya yuko hariya muri Kangondo za Banyahe hari abagore nkawe bafite amabere nkaye. Urumva? Bafite abagabo bakunze nk'uko nawe akunzwe n'uriya mwicanyi Kagame. Urumva? So agomba kumenya ko abagore, kwibaza uburyo abagore bizihije uyu munsi imitungo yabo bayambuwe n'umugabo we na Nyiramongi, kuko bafatanyije ko ni imitungo bambura abaturage bakayinyunguta we n'umugabo we. So ntabwo bakuramo Nyiramongi. Urabyumva? So niyo mpamvu ushaka kuvuga hano yuko nagashinyaguro ku gihugu cyacu uyu munsi. Umugore wa Sendashonga yagomba kuziza uwo munsi n'ibyishimo ari kumwe na Sendashonga. Nyiramongi azi neza ko Sendashonga yishwe na Kagame kurusha jyewe, nubwo buri munyarwanda wese abizi ko Kagame yabyigambye. Umugore wa Rizinde, umugore wa Kone Patrick Karegeya, aho bose, umugore wa Perezida Habyarimana bagomba kuziza uyu munsi bishimye bari kumwe n'abatware babo, kuko na Nyiramongi yawizije ari kumwe n'umurozi w'ibise buriya mwicanyi Kagame umugabo we. Urumva? So genda nashaka kuvuga yuko byane ibikorwa by'agashinyaguro ni ibikorwa abanyarwanda bigomba kubabera isomo ibizabukundi mu gihugu cyacu. Tugomba kugabanya kariya gatsiko kakava ku butegetsi, n'iriya systeme yako yose ikavaho, hakajyaho ubutegetsi bwemera demokrasi, buha abaturage ijambo. Abaturage aribo bagena uko bagomba kuyoborwa, aho kugira ngo bigenwe n'agatsiko k'abicanyi kabafashe bugwate kari uyu munsi, ko Nyiramongi abereye umwe mu bayobozi, kuko yitwa ko ari umugore wa mbere mu gihugu, kuko ari umugore w'umwicanyi mukuru mu gihugu. Urabibona? So muri make Isfera, ntabwo ibintu bya Nyiramongi kubivuga byoroshye ko biteye ubute. Urumva biteye ubute? So rwose jye nibyo navuga rwose. Urakoze cyane James Munyandinda. Pascal Manirakiza, nawe ejo wakurikiye iby'umunsi w'umwari n'umutegarugori, uracyari muto,
Nyiramongi yarawizihije nkamwe babagize imfubyi wakakwiriye nawe kuba waragize icyo ubwira mama wawe ndakwihanganishije cyane we na Claudine ariko mwabonye ukuntu yiyereka nihe message mwamuha pardon murakoze Damus France wenda ngewe hari ukuntu hari ntabwo bintungura kuko buriya nakunze kuvuga nti ubwoko bw'ubutegetsi dufite akenshi umaze kubumenya ntabwo wirirwa wibaza impamvu abantu batagira umutima hari igitabo Kwame Nkrumah yize kwandika mu nyuma ye mu misi ye ya nyuma cyitwa ngo new colonialism last stage of imperialism avuga ngo ubukoloni bushya niyo stage ya nyuma yabagashaka buhake buriya ikintu cyitwa new colonialism dusubira inyuma mu bintu by'ubukoloni abakoloni baraje baza mu bihugu byacu bya Afurika mu by'ukuri bakitwara babona ukuntu bitwara igihe abari ibihugu byo muri Afurika abantu bari bameze nabi mu bihugu byinshi bitandukanye bo babaga bishimye rwose ubona wajya mu igihugu kiri mu kindi ku buryo abantu baba bareba ukabona abakoloni bari Brazzaville bari bameze neza abari mu bihugu bitandukanye muri za Zimbabwe mu gihe abanyazimbabwe no mu bindi bihugu cyangwa se haba mu Rwanda n'ahandi za Kenya wageraga mu mijyi ugasanga abantu bameze neza ko abandi mu cyaro gushita buri kubamarira ku icumu inzara inuma mbese ubona ku buryo rwose ubona ko abantu nta kintu bapfana igihe bamwe barira abandi bakaba bishimye ukabona byo ni normal rero ikintu cyane y'ukolonialism babandi b'abanyaburayi baragiye ko Kwame Nkrumah bisobanura kandi ko bigenda bigaragara noneho haza abandi basa natwe ariko mu by'ukuri bitwara nk'abandi ku buryo iyo twe turira ubona nta kintu bibabwiye mu by'ukuri ubonye ateruye uriya mwana ejo navuze ndeba uriya mugore witwa Innocente barashe musaza hariya Rwamagana ngo ibyo makadamiya ubona baramushimuse buri burengero navuga numva umugabo asa n'utabaza avuga ko yamusigiye utwana uriya mugore iyo murebye mu maso urabona ko n'umuntu mutoya aravuga ko yishiriwe na farije yarugutse ubwicanyi bwibasiriye abatutsi cyangwa se jenoside yibasiye urabona ni umukobwa ukiri muto yasize abana bato yakwiye kubateruye ariko urabona nyina ngo ngiwe ateruye umwana nta kintu bimubwiye wagira ngo n'abantu babiri batagira ikintu bapfana nibyo rero n'ubukoloni bushyashya si no mu Rwanda gusa n'ibindi bihugu bigiye byo muri Afurika bigiye bifite ikibazo cy'ubukoloni bushya ku buryo abantu bose baza badafite igitekerezo cyo gukunda bene igihugu habe na gatoya bitwara nka babandi badukolonizaga mu 1940 turacyafite Afurika cyane u Rwanda ho ni ibindi aho umuntu ahitamo ko arega bigaragarira ahantu hatandukanye navuze ndebe ejo bundi ndi video bavuga kuntu abantu bagiye bakarandura ibishimbo by'imiteja ibaza ibishimbo by'imiteja umuntu yahinze arafumbira arabagara yaragize igihe cyo gutangira gutegereza ngo naje gushaka muduteja kurutekera abantu umuntu akabirandura ngo n'umwanda ngo kubera ko ngo hazaza ngo iyi gombe inama ya ntuza ya Commonwealth ngo bizaza ngo ibishimbo by'umwanda imyaka y'abandi b'umwanda abaturage bazarya si uwahanyura bakabona n'ibishyimbo ntibyamushe niyo byabatiye hagati mu muhanda ntacyo bitwaye imodoka ntacyo byabitwaye se hano simbona abantu bahinga no kuri za barikoni zabo rero dufite abantu bitwara nk'abakoloni exactly ariko ni ikibazo kiri mu bihugu byinshi bya Afurika aho abantu mu by'ukuri ubona bamwe bitwara kavurema batagira icyo bapfana n'abantu baturanye bakubagira ibipango bakabikubitiriya barangiza bakakomeza igisirikare cyica uwo ari we wese kimeze nka cya gini cya apartheid yo muri Afurika y'Epfo cyica uwo ari we wese gifunga uwo ari we wese icyo bashira imbaraga n'ubwo bagapolisi n'igisirikare n'inzego z'iperereza zishinzwe gushimuta uzamuye umutwe ubundi bo bakicarira bagatuza ukaba umuntu akica umuhungu wa runaka wagashingira umuntu bityaga umuntu uribaza urabona nka Bahati yari umwana urangije kaminuza arangiza kaminuza nk'umwana mushya ushaka gukora wize ababyeyi bararushye
ukamufata akaburirwa irengero gutyo gusa nawe ufite abahungu abagabo rega nabo barabyara nkunda kubona icyomoro we yifutanije n'inkumi zirenze 5-6 yishimye rwose yambaye amasaha y'igitangaza arangana nabo baba hati umuntu akaza rwose akaburirwa irengero umwana akabura s'il vous plaît umubyeyi akabura umwana w'umusore akabura umwana w'ingumi bicemera umubyeyi nk'uri Innocente akicirwa musaza we mu minsi 3 nawe akaburirwa irengero ibi ni ibintu biri seriye ano bakajya hari abakifotoza ariko abanyarwanda bakwiye kumva ko nta gitangaje kirimo tugomba kumenya ibihe turimo naho tugomba kujya nitumara kumenya neza ibihe turimo impamvu abantu bakwamekuru banditse ibitabo baramaze guhirikwa no ku butegetsi kwari kugira ngo babwire twebwe turi uyu munsi tubashe kwisobanurira ibintu bijya mbere kugira ngo tubashe kugira reaction twakora tuzi neza ibihe turimo kugira ngo tuzabashe kwigobotora izi systeme nuko tumenya neza ko bimeze aba bitwara n'abakoroni n'ubukoroni buke nuko tumuzi ngo ni Kagame mwene Rutagambwa umwakagara turamuzi tuvuga tuti Nyiramongi wa Murefu turabazi babaye i Rwanda ariko mu byukuri uko bakora nuko bitwaye no mu mutwe wabo bitwara nk'abakoroni n'abakoroni nk'abandi bose uko umukoroni yitwaraga nawe niko yitwara umukoroni ntabwo n'abakoroni ibihugu bike byakoronirwa ibihugu byo muri Afrika mu gihe cy'ubukoroni twibuke neza ibintu bivuga abantu bagatekereza ko hari ikindi ndabivuga mfite ibimenyetso bifatika mu gihe cy'ubukoroni buriya abana b'abakoroni biga mu mashuri yabo mu bihugu bya Afrika abandi bana b'Abanyafrika bakiga mu mashuri mu by'ukuri bavagamo nta kintu bazi noneho abandi bakiga bakabagarura hano i Burayi kuza kwiga ibyo nibyo biba mu Rwanda amafaranga yabo baza kuyabitsa mu Burayi wabo n'amafaranga y'iwacu i Rwanda nta n'ubundi aragaruka hano abitswa hano kuri kwishima abantu uko polisi yari iteye icyo gihe uko arume yari iteye ni nako n'ubu ngubu biteye nta gitandukanyo kirimo turadiringa n'ubukoroni turadiringa n'abakoroni ariko si umwihariko wa Afurika w'u Rwanda gusa hari ibihugu byinshi byo muri Afurika bigiye bifite ikibazo ariko umunsi turi bana mu Rwanda turadiringa n'abantu b'abakoroni bitwara gikoroni rwose 100%. So urumva rero ni ngombwa tumenye situation turimo tubimenye ni naho tuzamenye ko tugomba kurwanya izi systeme nuko twazirwanya nuko twakwitwara nuko twasobanurirwa bagenzi bacu bari muri zo systeme batazisobanukiwe tukabasobanura tukababwira ngo iyi systeme murimo muyigereranye n'iy'ubukoroni murasanga namwe murimo murakoroniza bene wanyu so natwe tukamenya neza n'iyi ngamba twafata naho kuba Nyiramongi yitwaye kuriya nk'umukoroni uwo ari we wese nta kintu bimubwiye kuba Innocente yarashimuswe agasiga abana nta kintu bimubwiye kuba Claudine kuba adafite mama wese utekereza ko bimubwiye iki nta kintu kimwe bimubwiye ibi ntabwo ari ibintu bishyashya rega nta kintu bimubwiye kuba turivuga kuri Kabuga kuba adashobora kwishimira n'abana be kuba Adeline Rwigara ari hariya yirirwa asemerera ibyo nta kintu bimubwiye kuko ni umukoroni ntabwo ateke icyo gihugu nta kibikamo amafaranga icyo gihugu nta kigishamo abana be abana bafite amazu hanze bafite ibikorwa byabo byose byibera hanze bategura kuzajya hanze igihugu bakirimo nk'abantu bakegisitu batazagituramo n'abantu bari nko mu nzira bagenda nuko nyine abo bakoroni nicyo babashe gusiga baze gusiga Afurika ngo bayivemo burundu baravuga bati tuzatereninga abandi birabura basa nabo bazabakora nk'ibyo twabakoreraga n'ubundi tugume tusabura Afurika so rero Nyiramongi uwo mutima w'urukundo ntabafite kuko ni umukoronikazi urakoze cyane Pascal ndagushimiye kubyo bisobanuro duhaye Claudine ejo wabonye Nyiramongi umaze iminsi ukurikirana imyitwarire y'agatsiko kayoboye igihugu aho abanyarwanda benshi no mu maraporo asohoka ko batishimye kandi ntabwo bakwishima kuko barashonje barababaye abanyarwanda babaye ingaruzwa muheto ariko nkabona ko ari twebwe tubitera kariya gatsiko muzi ko indege zabo ziza
bazohereza hanze zigasuka ibintu byo gucuruza ndetse bidafite bituje n'ubugororangingo. Muza amafu yabo basigaye bavanga n'ibigori, sinzi ngo imbuto bakuye muri Tanzania itameze neza. Muzi urusenda rwo kwa Nyirangarama bararwishe, amaji yabo ni amasukari. Ibyo byose ni by'agatsiko, baracurunyira mongera acuruza kugeza ku mazi, ngo no muri Mageragere muri gereza ni by'agatsiko, ngo ni by'Inyange. None ni twebwe tubaha amafaranga yo kutwica, twebwe tubaha amafaranga yo kujya kuturoga, yo kuduhiga. Niyihe nama waha abanyarwanda ukurikije uriya murengwe kuriya kwirirwa bifotoza umwana w'umunyarwanda birirwa muri gisa, ntawe ugishobora kurya kabiri na rimwe, biragoye. Abantu ubona ko abantu bashaje kubera inzara. Niyihe nama watanga Claudine? Murakoze. Pascal abisobanuye neza cyane, avuga ko bariya ni abakoloni abazungu batreninze kugira ngo babasimbure, noneho bazajye bica bene wabo, bazajye bashinyagurira bene wabo. Ni ibintu biteye agahinda, ni ibintu biteye isoni, ariko tugomba kubyanga, tukabyanga byimazeyo. Mbere y'uko mbwira bari mu gihugu, reka mpere ku bari inaha, baze tugende mu myigaragambyo izabera i Paris, tubwire Macron na Tshisekedi na Kagame ngo bazaza hariya i Paris. Duhaguruke twese tugende tubabwire ko ubwo bukoloni bushya bwo kutwica, kutubuza ababyeyi, kutubuza abavandimwe, kutubuza abana, ko tutakibushaka. Charles Michel aherutseyo na Macron ngo ari muri gahunda zo kujyayo, yoherejeyo n'abandi bamuhagarariye inshuro nyinshi bajyana ziriya raporo. Charles Michel na Macron baherutse muri Congo. Biriya byose ni bakomeze batreninge abirabura, abene bihugu, bakomeze bice bene wabo, bakomeze baburize igiti ngo nubona ngo imbwa mu giti hejuru ngo ntago ariyo iba yakiyurije, iba ifite uwakihurije. Ibyo rero tugomba guhera hano twebwe ubwacu, tukabyanga, tukabihakana, ndetse tukanabibereka, ntitubivugire kuri aya maradiyo gusa. Noneho reka ngaruke kubo mu gihugu. Nabonye urugero rwiza cyane, biriya bintu bariya abavandimwe b'Akangondo nibakomeze baharanira uburenganzira bwabo, ndetse n'abandi babibonereho, bishyire hamwe bariya bose bababaye. Nabonye uburyo abantu ba Kangondo bashyize hamwe, ndavuga nese buriya umudamu wa Mirimo ntago yahura n'undi, bariya bose bagiye bababazwa maze bakishyira hamwe, nabo bakambara imipira bakandikaho ikintu, bakavuga ko barambiwe akarengane, bagahagarara nk'ahantu ari nka batatu bose bari kumwe, bakabyandika ko barambiwe akarengane, bakamanifesta mu mahoro no mu mutuzo. Mwabonye ukuntu biriya bya Kangondo, umubyeyi wari yambaye umupira ajyanye umwana we ku ishuri, birabahungabanya kubera bazi ubugome bamukoreye. Rero abanyarwanda tugomba kwirwanaho, sinzi ikindi dutegereje. Ngarutse kuri Nyiramongi rero nk'umugore, kumwita umubyeyi birananiye, ntawe utanga icyo adafite. Yabayeho ari indaya, iseriva mu tubari. Nibaza ko nta kindi yari yagombye guha abanyarwanda uretse kiriya, ntitugire ikindi tumutegerezaho. Afite ubugome ndengakamere, twari twagombye kwicara tukabumenya, ubundi tukajya hamwe tukamukuraho, tukamubwira ngo stop. Ndumva ari cyo ngicyo nabwira abanyarwanda. Nihereyeho ndahamagarira abantu ba hano mu Bubiligi, muze dukore convoiturage, tugende twamagane bariya bakoloni nabo bari gutreninga, tubabwire ngo stop, birashoboka, bagahagarika ubugome bwabo, bakabona ko tubuzi. Murakoze. Urakoze Claudine.
ndashimira cyane n'abo turi kumwe kuri radiyo televiziyo ubumwe. Ikinyarwanda ikiganiro cyacu kikaba kigeze ku musozo, mu mbabarire. Turasoreza kuri Tom Ndahiro wigize umushakashatsi wa jenoside ka karima ke kamuhahiye akaba yarigize igitangaza, aho yirirwa abantu bose abahiga avuga ko ari interahamwe, kandi nawe yarabaye umutekinisiye, akumva ko we bitamureba. Ubu ngubu yasizoye ngo nibashakishe ngo bajenosideri. Twihuta kuko amasaha aragiye. Ese w'igihe cye kizagera ryari? Ko ruri abandi rutamwibagiwe. Abantu hari umuntu uherutse kuvuga ati mu gihugu ngo nta muntu wanzwe nka Tom na Bamporiki. Ibyo nibyo twasomye. Muzabere na za commentaire no kugiye na hehe Tom aranzwe pe. None Tom Ndahiro kwirwa acurira abandi ibyaha akirwa bashakisha, harya we n'imiseke igoroye. Wihuta iminota 2 James Munyandinda. None se Spera, nanjye nkubajije Tom abanyarwanda bamukunda bamuciki, urumva? Bafite urutwe runini. Urutwe runini rwuzuyemo ivanguramoko, ingengabitekerezo ya jenoside. Ninde warukunda? Ninde wakunda umuntu urimo kwifuriza abanyarwanda indi jenoside, umuntu nka Tom Ndahiro? Iyo tuvuga ingengabitekerezo ya jenoside, tuba tuvuga imigambi, ibitekerezo ibyo ari byo byose bibiba amacakubiri muri sosiyete nyarwanda. Iyo niyo ndangagaciro ya Tom Ndahiro, ni ingengabitekerezo ya jenoside, kubiba amacakubiri, kubiba inzangano. Nta jenoside yari kuba mu gihugu cyacu iyo hataba kubiba amacakubiri mu gihugu cyacu. So ni ukuvuga ngo umuntu wese ubiba amacakubiri mu gihugu cyacu nka Tom Ndahiro, uwo ari we wese, yaba umutu yaba umututsi, aba afitanye ikibazo n'inyoko nyarwanda, kuko iwacu kubiba amacakubiri bingana no kumena amaraso y'inzirakarengane. Twarabibonye muri 1994. So ntabwo dukeneye abantu nka Tom Ndahiro. Ibyo kuvuga ngo igitangaje nk'icyo wari uvuze cyo kuvuga ngo bahige ngo interahamwe ngo zifatwe ngo bikorwe ibiki nk'uko abivuga, ntabwo ari muri position nziza yo kubivuga. Ahubwo we yakabaye ari umwe mu bantu bashyikirizwa ubutabera kubera ingengabitekerezo ya jenoside, ariko aravuna umuheha akiyongeza undi kuko ari mu rubuga rw'umuntu ufite ikirindi icy'ubutegetsi, ari we Kagame, ari umujenosideri nawe nka Tom Ndahiro. Ni ukuvuga ngo bahuye bahwanye. Ni ukuvuga ngo inshuti ya Tom Ndahiro n'uwo akorera. Tom Ndahiro na Kagame batunzwe na jenoside, urabibona? So ni ukuvuga ngo ikintu tugomba kumenya ni uko tugomba kurwanya imigambi mibisha yo gucamo ibice abanyarwanda nk'iya Tom Ndahiro. Tugomba kurwanya agatsiko ka FPR kari ku butegetsi kugira ngo abanyarwanda bongere batakuka, bahomeka amahoro, bahomeke demokrasi, bongere bashobore guhomeka uburenganzira bw'ikiremwamuntu, bashobore gucika mu buhunzi, bajye bajya iwabo bemye ntacyo bikanga. Nuko ababashyize ku nkeke bagomba kuva ku butegetsi. Ni Kagame n'agatsiko ka FPR kuzuye abahezanguni barimo na Tom Ndahiro wigize ngo uri umu expert mu bya genocide byahe byo kajya. Ni umujenosideri utereye aho, urumva? Ni Kantano, niba ari Kantano niba inde babandi bakora kuri RTRM nawe no Kantano burya nge twaranakoranye Kantano, twakoranye muri radio. Kantano yari umunyamakuru w'umwuga, nubwo yageze muri RTRM ararengera, ariko Kantano yari umuntu wasomye, wize, uzi ubwenge. Naho uriya yize gutema amakawa, ntabwo rero nta hantu bahuriye. Yes, ugura ko Kantano kundusha Spera, ntago nabitinda ibyo ngibyo. Ariko icyo nshaka kuvuga hano Spera, ntabwo igihugu cyacu gikeneye abantu babiba amacakubiri nk'abantu bigeze kubiba kuri RTRM, bigeze kubikora muri za Kangura,
bigeze kuba amacakubiri yatumye jenoside ishoboka. Abo bantu abanyarwanda babyumve neza, cyane cyane urubyiruko, bakoraga ibyo Tom Ndahiro arimo gukora uyu munsi. Ni ukuvuga ngo nigeze Hasani, yes, wenda ni nk'iyo kategori, ni urugero, urabyumva. Ntabwo rero abanyarwanda bagomba kubyamagana. Abantu bagomba kurwanya abantu nka Tom Ndahiro, ntibagomba kubakunda. Ntushobora gukunda imiri uzi ko ifite ubumara. Icyo Tom Ndahiro akora ni ukwirakwiza ubumara bw'inzangano no kubiba inzigo mu banyarwanda, abwira urubyiruko ibinyoma ku mateka yacu. Ntabwo ari muri pozisiyo yo kuvuga amateka yacu uko ari muri pozisiyo yo kuyagoreka. Kuko kuyagoreka nibyo bimutunze, urumva. Muri make nicyo namvuze kuri Tom Ndahiro, kuko Tom Ndahiro ni ukuvuga ngo ni umwaka ku gihugu cyacu. Nicyo nshobora kuvuga, ni umwaka ku gihugu cyacu Tom Ndahiro, nicyo namvuze. Urakoze James. Pascal Imanirakiza, ku umushakashatsi, umuntu yerekana ibitabo yanditse, ubuhanga, ibintu by'ubuhanga yakoze, ariko amateka ya Tom Ndahiro iyo bamuvuze bavuga ko ngo niba ngo yakoraga ibintu by'amaturo mu kiliziya, numva ariko nabibonye. Ubundi ngo yakoreraga amakawa, ariko none akaba yarigize umushakashatsi wa jenoside. Ubwo bushakashatsi bwatumye jenoside yarabaye, jenoside yaraduhekuye, ariko abantu bose, umuntu wese yitwa umuhutu agomba kuba umujenosideri. Abandi ngo bafite ingengabitekerezo ya jenoside. Kandi Tom Ndahiro bo abamuzi, abamubonye bavuga ko yari mu tekinisiye ngo yambaye amaburuteri y'interahamwe. Tom Ndahiro rwose, Pascal, uri umujene ugira ukuri, ndagira ngo umuhe message. Oya, namusubiza mu ijambo rimwe. Kizito yavuze mu ndingo ya Kizito aravuga ngo abo ngabo barurwanira nuko bataruzi. Icyo nemera ntashidikanya, n'abantu bake burya bashobora kurwanira urupfu iyo baruzi neza. Hari abantu burya barubonye, bo bararubona, ntibarusobanukirwa, ntibarutindamo, ntibabona ingaruka rusiga mu basigaye, noneho bararukinisha. ba Tom bo urabona nka Tom ni nka biriya byabamara umuntu akava kubakorera amakawa, kuva kuri byo gukorekta amaturo, agahita asimbukira kuri nivo y'ubushakashatsi, kandi agashakashaka kuri icyo kintu nyine kibaye, kuri iyo event ibaye. Ni nka kwa kundi umuntu ashobora kugenda mu rusengero, bakunda kubivuga iyo bashaka gusereza abakongomani, akavuga ati muri Kongo umuntu ashobora kukubatiza dogita, akakubatiza ubudogita, akakwimika kuba umudogita kandi utarize, utarabyigiye. So noneho rero na jenoside, akaga abanyarwanda banyuzemo, hari abantu babonye umwanya wo kwiyimika, babona umwanya wo gutunga, abo ntacyo bari barigeze bagira, babona umwanya wo kugira pozisiyo batigeze banatekereza mu buzima bwabo. Bahora rero bashaka, bumva ko icyo kintu cyabakamiye, iyo jenoside yabakamiwe yahora imbere, mbese abanyarwanda ntibagira aho bahurira, bagahora bashakashaka. Mbese urumva ni umushakashatsi mu kintu kimwe kandi cy'amahano, kiramutse kitariho yashakashaka mu biki. Twumvikane, si umuntu wagiye kwiga ngo yige ibintu runaka noneho bituma aba agira credibility yo kuba yashakashaka ku kintu kubyanga jenoside. Wenda tumwita umunyamategeko wize, akaba ari n'umunyarwanda, akaba afite iyo capacity yo kuvuga ati noneho ubwo nzi ibintu bijyanye n'ibyaha, nuko bikorwa, nuko bigenda, nuko byitwe n'amazina yabyo bikurikije amategeko, reka nshakashake noneho nibane kuri jenoside, kundi n'umunyarwanda. Ibyo ntabwo yabyize. Bivuze ngo jenoside itariho, abanyarwanda baramutse kurenga ubwo bwicanyi bwababayeho bagakomeza urugendo, nta kindi yabafite cyo gukora. Ni ngombwa rero ngo cya gisebe ahora gitoneka kugira ngo we ahore afite akazi.
ya ubwo rero we ni ngombwa ariko n'ikindi urumva ni umuntu arega afite ikintu yishinja ni umuntu Tom Ndahiro sinize ngo n'umuntu utanga uhamya ko yishe mukuru we ni umuntu wishe abantu ni umwicanyi afite amaraso y'abana b'abanyarwanda ku biganza akeneye rero guhora ari vuvuzera kugira ngo abone ikintu kimuproteja gituma asa n'uwibagiza ya maraso arega buriya inkaba si ikintu amaraso si ikintu buriya nta mahoro bimuha bituma yumva ko ashakashaka ikintu cyamuhishe ya maraso y'abana b'abanyarwanda so rero Tom we ntawakwirwa amuvugaho byinshi ni umuntu wishe abantu ni umuntu w'umwicanyi ni umuntu ukamirwa n'ubwicanyi bwabaye ku bantu bacu ni umuntu kuba abanyarwanda batagira ahantu bahuriza bituma aguma afite akazi afite icyo gukora bituma diplome ye y'ubushakashatsi yakuye muri jenoside iguma kubaho kuko jenoside itariho nta Tom Ndahiro si umushakashatsi so rero nicyo gituma akora ibyo akora nicyo gituma yitwara uko yitwara ariko nyine nta gitunguranye kirimo arega iyo tuvuga jenoside impamvu tutagira ibyo twumvikanaho ni uko jenoside hari abantu ikamira uretse nawe gusa hari abantu ikamira hari abantu bicaye gusa batunze kubera ko yabaye hari n'abantu rega bakoze ibikorwa runaka banashaka kwibaho kugira ngo bagere ku nyungu zabo abo rero bahora bafite ikidodo ku mutima bagahora bakomanga muri cya gisebe cyacu bagahora bashakisha kugira ngo jenoside yabimitse jenoside ituma bagira credibility ihore nyine aho ngaho ari ikintu bavuga babivuga nkaho njye hari ikintu mbona niba bose uko jenoside nyitekereza niko n'abandi bayitekereza kubera iki babyoroshya ku buryo n'uwo mutumvikanye wo mugiranye akabazo gatoya ukavuga jenoside wabyuka mu gitondo ukavuga jenoside wagira ngo jenoside ni ibirori byatubayeho dushaka kumva cyangwa se wagira ngo nakaryoshe wa mugani dushaka ngo gahore mu itama ryacu wagira ngo ni ibirori byabaye dushake ngo bihoreho ibi ni agahinda ni ubuzima bwacu n'abacu ni ahazaza h'abantu hapfuye ni ubuto bw'abantu bwapfuye ni ababyeyi babyaye ntibigere barera ni ababyeyi bataye abana bakabasigaho ngaho abana bonye imirambo y'ababyeyi babo ni abantu bapfuye batwite ni abantu bapfuye bazabyara ejo ni abantu bapfuye babyaye mu gitondo ni ababyeyi bapfomojwe ni abantu batandukanye n'abo batazigera babonana nabo ni abantu ubu ngubu bahangayitse batazi ahantu bakomoka so rero iyo abantu babikinisha gutya navuga se nyine ni abatabizi ni abatazi ibyo ari byo mubereke babiririmbe ni ukubera ko ntabwo babizi murakoze ndagushimiye cyane Pascal Claudine ni izihe mpamvu abantu batahuye na jenoside abantu itagizeho ingaruka aribo bayiririmba aribo bayirata aba aribo birirwa bayogeza mu kinyarwanda baravuga ngo umusonga wundi ntabwo ukubuza gusinzira nibaza ko ariyo mpamvu nyine batume birirwa bayivuga Pascal abivuze neza cyane ati ntago nzi niba uko numva jenoside nyine ngatinya kuyivuga ariko n'abariya bahora bayiririmba kuriya babyumva nuko nta babo babuze ahari nuko abanyarwanda ntacyo bababwiye nuko ari ibikoko nibo babishe kugira ngo bagire buriya buzima barimo hariya babeho ubuzima bwiza ni bizinesi yabo niyo mpamvu bahora bayitaka rero nibarekeraho baradushengura baratubabaza buri munsi nubwo bwose ntacyo bibabwiye ariko twebwe bigize icyo bibwiye turababwiye ngo stop nibarekeraho biriya ntabwo ari umukino ntabwo ari indirimbo bagomba guhora baririmba ntabwo ari inkuru bagomba guhora bacyura nibareka abacu baruhukire mu mahoro kandi natwe badushyire mu mutuzo nicyo nabivugaho murakoze urakoze cyane Claudine James na Pascal ndashimira na ekipe tekinike abanyarwandakazi tugikwiriye kwamagana twivuye inyuma inkoramahano aba Tom Ndahiro aba CNLG
bavangura abanyarwanda twaguriwe n'amahano jenoside yarabaye itwambura abanyarwanda n'abanyarwanda bicanye mu moko yombi ubutabera burakenewe ariko ubutabera bureba buri munyarwanda wese wiciwe akabona ubwo butabera ariko ibintu by'ubwoko nongere mbisubiremo nta bwoko buruta ubundi nta bwoko bwavukanye imbuto amoko yose namwe nta bwoko bashyira bujya muri ushaka kujyana muri banki ngo ku kwezi urutire ngo ufite ubwoko bwiza abantu bose atungwa n'amafaranga ibyo nibyo nkunda kuvuga abantu rero bagomba guca bugufi tukareshya tukabana nk'abanyarwanda hari amakuru yatugezeho yihutirwa avuye mu gatsiko ngo bacurishije amapasiporo menshi diplomatike zimeze nka za zindi nka yindi batwayeho Rusesabagina ngo hari abantu bagiye bohereza hanze hari za infiltration nyinshi bagakora amafoto bakayikora pasiporo zabo badashaka ngo bakaba bateganya kuzajya bashimuta abantu bakabashimuta bakabatwara bagakoresha ayo mapasiporo diplomatike bakoresheje ni amakuru twahawe ni amakuru yavuye mu Rwanda azanywe n'abantu bamwe babitubwiye baburira abantu bari muri opposition abantu leta ihora itunga agatoki yuko ngo barimo bacurishije amapasiporo menshi ngo kugira ngo ishimuta rikomeze banyarwanda rero murabe maso muhana makuru uwo muzabona mutamuzi uwo muzabona mwikanga mugende mubwire inzego z'umutekano cyane cyane amarorwa menshi akorerwa muri zambasade murakoze rero kandi turashimira cyane abaduha amakuru yizewe mukomeze mugira ibihe byiza mukurikirana radio televiziyo ubumwe naho ubutaha banyuranije ibara burya ntakiremwa muntu gisumba iki muntu ni nk'undi mabaroga nta gatsiko kagenewe kuba inyuma ariho abahimba amayeri bavuga ko abana ari kimwe mu bikorwa bakikubira Afurika y'Epfo hoshiryo kiremwa muntu nicyubawe mu kirinda akarengane ronda ubwoko cyangwa akarere burya bashaka kugucura bantu bose uko baremwe barareshya imbere ya nyirigira abagufa abarebare cyangwa banyuranije ibara burya ntakiremwa muntu gisumba iki muntu ni nk'undi mbabaroga nta gatsiko kagenewe kuba inyuma aribo bavunika bikabije bandi boga mu maraha uruhare runini akabona bike Afurika y'Epfo hoshiryo kiremwa muntu nicyubawe mu kirinda akarengane uronda ubwoko cyangwa akarere burya bashaka kugucura bantu bose uko
abagufa ari abarebare cyangwa banyuranije ibara burya nta kiremwa muntu gisumba iki muntu ni nkundi mbabaroga nta gatsiko kagenewe kubinyumva amategeko y'imbaga bamwe bakayumva ntibakose abandi bakajya bayacaho Afurika y'Epfo hoshibyo kiremwa muntu n'icyubahwe mukirinda akarengane uronda ubwoko cyangwa akarere burya bashaka kugucura bantu bose uko baremwe barareshya imbere ya nyir'igihara abagufa barebare cyangwa banyuranije ibara burya nta kiremwa muntu gisumba iki muntu ni nkundi mbabaroga nta gatsiko kagenewe kubinyuma hariho n'abanyamaboko bakandamiza b'intege nke ngo babakanishe bacecetse Afurika y'Epfo hoshibyo kiremwa muntu n'icyubahwe mukirinda akarengane ronda ubwoko cyangwa akarere burya bashaka kugucura bantu bose uko baremwe barareshya imbere ya nyir'igihara abagufa barebare cyangwa banyuranije ibara burya nta kiremwa muntu gisumba